ku myitwarire itandukanye abantu bagaragaza biturutse ku bwoko bwabo bw'amaraso. Duhereye ku mico myiza iranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya A. Usanga ari abantu bitwararika cyane, bagira gahunda, bagira impuhwe, baribwiriza, bakunda kubahiriza inshingano bahawe, bakunze kuba bizerwa cyane mu bintu bisaba ubunyangamugayo, bakunda gufata umwanya wo gutekereza ku bintu bakabisesengura mu buryo bwimbitse, banga umuntu batunguza ibintu atigeze bateguza mbere, mbega bashaka ko ibintu bishyirwa mu bikorwa byarabanje gutegurwa bihagije. Bakunda gusoma ibitabo, bagira kwihangana cyane, barakunda kugeza ubwo bahinduka imbata n'abagaragu b'ikintu bakunze, bakunze kwita ku muco ahantu bavukiye, bakunda gukora ibintu bagambiriye kubinoza cyane, birinda ko hari inenge na ntoya yabigaragaramo, biragoye ko bapfa kuvuga ibintu bibarimo, bamenya kwishyira mu mwanya w'abandi mu gihe ubagejejeho ikibazo cyawe. Imico itari myiza iranga abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa A. Bagendera ku mategeko cyane, baritwararika bikabije ku buryo bishobora kubangamira abo bari kumwe. Ntabwo bajya bakunda kwizera umutekano wabo na gato, ku buryo niyo yafunze urugi akomeza kugenda rujegajeza ashaka kureba niba rufunze koko. Ntabwo bajya bashobora kuruhuka cyangwa ngo bihugenze mu gihe bananiwe. Buri kanya baba barimo gutekereza ku tuntu twose, baduhuza n'ibyahise n'ibirimo kuba uwo mwanya. Mbega nta na rimwe umutwe wabo ujya uruhuka. Usanga no gusinzira kwabo ari ikibazo. Ikindi nk'iyo agize amahirwe agasinzira, iyo yiciye biba birangiye, kongera kubona ibitotsi bimubera ikizamini. Biragoye ko mu kazi cyangwa mu kizamini yasimbukira ku kibazo cya kabiri, icya mbere atarakirangiza. Bahora bafite ubwoba bw'ubuzima bw'ejo hazaza, kabone n'ubwo yaba afite ibya mirenge. Abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa A bivugwa ko bigoye kubana nabo kuko bakunda kugendera ku mahame cyane. Bagira amarangamutima adasanzwe. Iyo yishimye yishima nk'uzapfa ejo, yanababara akababara nk'uzapfa ejo. Gutangara, kwikanga n'ibindi nk'ibyo bibakoraho cyane. Imimerere nk'iyi ibatera gukunda no kwanga bihutiyeho. Ab'igitsina gore bafite amaraso yo mu bwoko bwa A bagira amarangamutima adasanzwe ku buryo ashobora nko kwishima cyangwa kubabara birenze n'umutima ukaba wahagarara. Imirimo bakunze kugaragaramo ku bwinshi, bakunze kuba abashakashatsi kuko muri kamere yabo baba bashaka kumenya ibintu byose. Aba engineer cyangwa aba editors ku bijyanye no kumenya gukosora no gusesengura imirimo yakozwe barabimenya cyane kuko bakunda ibintu byujuje ubuziranenge. Bamenya gufata neza inyamaswa kuko ari abanyamarangamutima. Bakunze kuba intumwa za rubanda, arizo bakunze kwita abadiplomate. Ubushakashatsi bwagaragaje ko umubare munini w'abadiplomate baboneka ku isi abafite amaraso ya A aribo babonekamo ku bwinshi. Baba aba-architect bashushanya bakanategura imishinga y'ubwubatsi, abantu bakora porogaramu za mudasobwa bita aba computer programmers. Ikindi bakunze no kuba abavumbuzi kuko usanga mu buzima bwabo bwose baba barimo kwibaza imvo n'imvano z'ibintu bitandukanye. Abantu bafite amaraso ya A bashobora imirimo ibasaba ubwitonzi n'ubushishozi bwinshi. Imyitwarire bagira iyo bari mu kazi, bamenya gukorera mu matsinda y'abandi neza, team players. Barizerwa, bagira gahunda, batanga raporo z'akazi neza kuko bagenda basobanura akantu ku kandi. Usanga badakunze gusigana nabo bakorana kandi akazi bahawe bakakarangiza neza uko bikwiye. Ikindi bakunda umurimo unoze. Iyo akoze ikintu ntikirangire neza, gukora igikurikiye biramugora. Urugero rwa bamwe mu byamamare bifite ubwoko bw'amaraso ya A twavuga ni nk'uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika George W. Bush, umukinnyi wa filime Jet Li n'umuririmbyikazi Britney Spears. Ko umuntu ufite amaraso ya A abana n'abandi tugendeye ku bwoko bwabo bw'amaraso. Iyo umuntu ufite amaraso ya A abanye n'undi ufite A, bakunze kugira utuntu twinshi bahuriyeho, ariko nanone bakagira ibindi bibagunganisha cyane kubera ko umwe yita ku kantu kose mugenzi we yakoze cyangwa yavuze, akabitekerezaho umwanya munini ashaka kumenya inkomoko yako, bikaba byabaviramo gukomeretsanya no kwishishanya cyane kuko mwabona mugenzi we ameze nk'aho mureba mu mutwe cyangwa ku bantu umwe asa nk'aho yitwararitse ku wundi cyane. Iyo umuntu ufite amaraso ya A abanye n'ufite amaraso ya B, usanga buri gihe uwa A ahora afite impuhwe uwa B. Ugasanga arifuza ko yatera imbere, amugira inama, mbega amukurikirana nk'uko umubyeyi yita ku mwana we. Ariko B we ibingibi biramubangamira. Mu gihe umuntu ufite amaraso ya A abanye n'ufite amaraso ya AB, bagirana umubano mwiza kuko usanga bahana inama zubaka kandi bakanizerana cyane. AB na A bakunze kugira ubucuti buramba. Akenshi usanga AB yizera A nk'umujyanama ukomeye. Mu gihe A abanye n'ufite amaraso ya O, usanga uwa O buri gihe aba ashaka gufasha uwa A no kumurinda. Gusa ikintu abantu bakunda gupfa, usanga A yita ku dukosa twose ashaka kudusesengura aho twavuye. Ibi O arabyanga cyane, ari nabyo bikunze kubatanya. Gusa iyo A yirinze kuzajya cyocyorana na O akajya mwihorera, umubano wabo uraramba. Iyo umuntu ufite amaraso ya A ashakanye n'ufite amaraso ya O, mu bana babyaye hakunda kubonekamo abafite ubwenge bwinshi bamwe bakunda kwita abasiyodwe cyangwa aba genius. Uko wakwitwara mu gihe ukundana, ukorana, ukoreshwa cyangwa ubana n'abantu bafite amaraso ya A, ugomba kugerageza kujya ubihanganira kuko bashaka ko ikintu cyose ugiye gukora ubaho ubusobanuro bw'ukuntu kiri bukorwe akantu ku kandi nta na kimwe usimbutse. Bakunda umuntu witwararika kandi ugendera ku mategeko. Bakunda abantu bahora bishimye kuko kubera ari abanyamarangamutima, iyo nk'umuntu bari kumwe agize ikibazo bibabuza amahoro. Kwirinda amacenga n'uburiganya mu mibereho kuko bakunda ibintu biciye mu mucyo. Bagira isuku, bakunda ibintu binoze. Niba bakoreye ikintu baba bashaka ko ukinoza neza. Banga umuntu wandarika ibintu cyangwa ugira akajagari.
Ibyo abantu bafite amaraso ya A bakwiye kwirinda mu mibereho yabo: akavuyo karimo abantu benshi barimo gusakuza, kwirinda ibintu biteye agahinda cyane, kunywa itabi, ibintu bihumura cyangwa bifite umwuka mubi cyane, kwirinda isukari nyinshi, gukora imirimo irenze ubushobozi bwabo, kwirinda ibiganiro na filime zigaragaramo urugomo cyangwa zikura imitima, gukora ibishobotse byose bakabasha kubona ibitotsi bihagije, no kwirinda ubukonje cyangwa ubushyuhe bwinshi. Mu mibereho yabo bakwiye kugerageza guhanga udushya ndetse n'amahame ngenderwaho mu buzima, gushyiraho gahunda y'ibintu biba bizakorwa ku munsi ukurikira, kuryama nibuze mbere ya saa 5 z'ijoro kandi bakagerageza kumara amasaha arenze 8 basinziriye, kuruhuka inshuro 2 buri munsi kandi akamara iminota 20 ya buri karuhuko. Mujye mukunda kujya kwa muganga kenshi kwisuzumisha indwara y'umutima